Ni igiki? मैंने हमेशा तुम्हें अपना सबसे करीब दोस्त Mbere nagufataga nk'inshuti yanjye ya hafi, nk'umubesto. लेकिन Ariko तुमसे प्यार करने लगा। byarakuze, nsigaye ngukunda, nsigaye ngukunda. Umukobwa iki nicyo yari ategereje. Nyuma y'igihe kinini abitegereje, umusore yabonye ukuri, yabonye abamukunda n'abamwanga. Abagukunda ni babandi bagukundira uko uri, bakagukunda mu bukene bwawe. Waba ufite n'amafaranga ukabona ntibayitayeho, abo nibo baba bagukunda. Umusore yatangiye imyitozo, akomeza kwitoza, akaturare mutariki ari kugenda yegereza tariki, aragenda arazamuka, ari kwerekeza umunsi w'irushanwa. Umusore ntabwo agamije gutsinda, nawe yabyivugiye ati: "Ndabizi sinagera haratani mukuru wanjye, ariko nzagerageze." बिल्कुल ठीक हो जाओगे लेकिन तब Mu तक byumweru 3 cyangwa 4 uzabasha kujya mu irushanwa, ariko akaguru kawe ntuzagakoreshe cyane. Ibaze, bari kumutega ukundi kwezi kandi iminsi y'irushanwa yageze, bari no kumwiyamaga akaguru ntakagakoreshe cyane, kandi akaguru niko kanyonga. Wabaza areruya niko kamutunze harya na cyande kindi. क्या हुआ हम्म? तुम्हारे बिना शेखर की जीत तो clean होगी ना? N'ubundi gutsinda Shinkari, niyo yatsinda wowe utari mu irushanwa, ntacyo byaba bivuze. Bari kwereka wa mukobwa Karipana, hari undi bakita nde? Ndakizi, nacyo gitunzwe n'akaguru kinyonga, bakita nde kitari areruya? रतन की साइकिल है। Iri ni igare rya Ratani. कल रेस है। Harabura gato ngo rikire. Sanju चाहता है कि इसी को रेस में इस्तेमाल करें। Sanju rino gare ashaka kuzarikoresha mu irushanwa ejo. Uyararira ni Karipana. Kalpana. Uyararira ni Karipana, akundana na Ratani. Karipana ni ikibazo ki? रतन कितना दुख We ntabwo uzi agahinda Ratani afite ni akahe. के लिए Yakoze cyane kugira ngo azajye muri rino rushanwa abe uwa mbere. अब वो ये race None ararwaye, ari kwa muganga, rino rushanwa ntabwo azarijyamo. और ये सब Sanju के Kandi uwabiteye byose ni Sanju. Wibuke Sanju niwe watangije intambara, mukuru aza kumutabara, bituma abandi baza kwiyorera. Shekhar. Iyo ataza gukinira ku bantu ngo arwane n'abasore ba Shankari, ntabwo byari kuba. Ni Sanju wabiteye. Please ये सब किसी से नहीं। Iri banga nkubwiye ntuze kurimena ngo ugaragaze ko Sanju ariwe biteye, bigatuma mukuru ajya kurwana, bigatuma mukuru we ba Shankari bamukubita. Nturivuge. Abibwiye Adeline. Kumbe uyu yabyumvaga, amenya abakubise mukuru we n'impamvu bamukubise, ko ari we wabashotoye. Yarababaye, abona ibigoryi byisiragiza ku mamoto, hariya reka nzi nica umuntu. Ibuka we ni umurara, ni ijisho ku rindi, iryinyo ku rindi, niyo principe ye, ni iryinyo ku rindi, ni koma ku yindi. Ndabashyira muri kongo nk'uko basanze mukuru ari hano ku igare rishya bamuguriye. Koma ku yindi, bagushyize muri koma, ndabashyira muri koma za hano n'umujinya. Dore umujinya mukuru wa तुमने मुझे बताया कि नहीं? क्या नहीं बताया? Kuki utambwiye? Nkubwira iki? बताया। शेखर और उसके साथियों ने तुम्हें मार डालने की कोशिश की। Shinkari na bagenzi be n'inshuti ze bagerageje kukwica, uraceceka. Kuki utambwiye? तुम्हें पता नहीं था पिताजी और मुझ पर क्या बीती है। Ntabwo uzi ibyo njye na papa twanyuzemo। तो तुम्हें खून मिलेगा नहीं ना? Habuze gato ngo tuguhombe, wari upfuye, yari ari muri koma. ये सब मेरी वजह से हुआ है। Byose ni amakosa yanjye। Shekhar ने मेरी दुश्मनी तुमसे निकाली है। Ubu Shinkari nanjye araje ambone kanze nkwereke bagushyize muri koma, ni ijisho ku rindi, koma ku yindi. Akuraho isupana, anica umuntu, ririya baryita itinda. Akuraho itinda, uri mu biki? Jugunya hasi. तू जानना चाहता है ना कि मैं Uzi impamvu nacecetse sinkubwire? Ndagira ngo unyumve. जब मुझे होश आया, Ubwo nagaruraga ubwenge mvuye muri koma, nasanze warahindutse। तुम बिल्कुल बदल गए संजू। Sanju, warahindutse, wabaye undi muntu। लगा था। Watangiye kumenya inshingano zawe nk'umwana mu rugo। पिताजी की Watangiye kwiga kunyakira, ukakira na papa wanjye nk'umuryango। Sanju मैं None watangiye kunyegera, ukamenya ko ugomba kuba hafi yanjye na papa मुझे kubw'ibyishimo byawe। तेरी खुशी के लिए Icyambaye icyo ari cyo cyose ntabwo nkitayeho. Mukuru impamvu atabimubwiye nuko yabonye umwana Sanju yatangiye noneho kumenya agaciro n'inshingano ze nk'umwana mu rugo. Ubundi yari ari aho yasamye. Yegegegege, ariko nanone uri kunkuramo imihanda yamushizemo. Ariko nanone ngo nta rijya riba irisirimu kuko isitima rirenze igisimu. Naguteje ibibazo। कभी मुझसे कुछ नहीं कहा। Nta kintu na kimwe wigeze umbwira। मैं जानता हूँ तू मुझसे प्यार करता है। Sanju, ndabizi unyitaho। लोगों से बदला लेना चाहता Ndabizi urankunda, unyitaho pe, ni mukuru we। है, ये कुछ करना चाहता है। Nimba hari ikintu ushaka kunkorera, nyikubwire, ikintu wankorera ni kimwe। तो ये सब भूल जा। Ndagira ngo ibyabaye byose ubyirengagize। प्यार किए इसे Naguteguriye igare। इसमें पूरी कोशिश करना। Ikintu wankorera, ejo rifata urijyane mu irushanwa. Ako kanya ba bafana, ni bande bazatsinda? Abafana bisiga amarangi, ni bande bazatsinda? Oya, arabumva, ariko njye kuki batajya bisiga amarangi ngo bamfane? Bidatinze irushanwa ryaratangiye. Bimeze bite? Babanje amarushanwa yo kwiruka, bajya ku duti, basiganwa, basimbuka. Yicaye mu kibuga ari kubamedita, aba yanyweye n'ibimogi bikamwongoza ngo yamedise abantu. Abandi babanje muri ya marushanwa yo kwiruka ku duti kugira gute, wategereje ko ab'igare bazi. Ikigoryi yaconze cyari kishe grand frère. Chérie, turagufana, mutabaye munamfana mwaba mufite ikibazo mu mutwe, niko abasubiza. Umusore ategereje ko bajya ku magare, ni bya bigo by'ingagari katururi. Mukuru yaje kumwambika helmet, bagiye mu irushanwa. Karaga kasike nanjye sinjya nkemera katururi. Irushanwa riratangiye katururi. Wa kigoryi we, wa muginga we, umva batsinde katururi. Uriya musore bamuca amazi, nanjye muca amazi, none abizi ko atari butsinde. Turagufana. Abafana afite ni babiri, afite abafana bake. Mwana, bareka mpfe kukubeshya ko ngufana, ariko ndabizi mu kanya uraje umbwire ngo igare rirapfumutse ari rizima. Papa nta cyizere amufitiye, arabizi ko umwana we atishoboreye muto apfuye kujya mu irushanwa. Irushanwa riratangiye, uri kogeza nta wundi ni Ruvuyanga, ari kumwe na Axel. Ruvuyanga na Axel buriya bari kogeza bafite agacupa tw'amazi imbere yabo, ariko amavuta baba bafite sindi, ishobora kuba harimo amazi tu, hashobora kuba haba harimo nk'icyuya cy'ingagi. Ariko n'amarushanwa aratangiye katurore, bazamuka mu misozi. Bimeze bite? Irushanwa riratangiye, umwana yaje. Reporting from the first checkpost. Gicumbi, barazamutse, bazamutse mu misozi katurore, banyuze ku cyapa cya Piyakara Road, bazamutse. Ni irushanwa, barabanza bakajya kuzenguruka mu misozi, bakaza kugaruka muri stade. Abari muri stade amakuru bari kuyabagezaho, ba Ruvuyanga, ba Axel, ba Gicumbi na cyande kindi harya bagiki, uwo ntago tumuzi katurore. Bazamuka hakuno bari ku magare katurore, ni ibigo by'amashuri. Baranyonga, azamuka, azamuka, abana bazamuka nk'abamanuka katurore baje ya baradepansanye. Hano biba bitarasobanuka neza, hano biba bitarasobanuka, mukiri akavuyo muvanze, bamwe batarananirwa, mukagera mukidisitenga. Umwana bacaho, umwana bacaho wa mbere yidisitenze, baciyeho kare. Dore ngabo katurori bazamutse mu misozi katurori ku magare yabo. Ba mbere batangira gusigara. Ewa, niyo ushaje usigaho, abasigazwa n'imigeri umunsi uramuhaye. Bakorera mu makipe, buriya mpamvu banga ikipe y'u Rwanda yatsinze ifata pisi. Rakesh Sharma pillar rock के checkpost. Ahambere bagiye guhagarara ni kuri Pillar Rock, bakabanza bakanywa amazi, bakomeza urugendo। Pillar rock पे पहुंच गए। Abambere bageze kuri Pillar Rock, reka tubababwire. Abageze bwa mbere ni Rajput ewan, aba ari abana bari butsinde turabazi. Rajput iracyayoboye katurore। और पांच की position. Aba kabiri ni uwitwa Sanje wo muri Model School. Nyagasani, abaye uwa kabiri ate? Muze yarumirwa. Umwana wanjye ko nzi ko ari imbwa, abaye uwa kabiri ate? Barumirwa, kora hasha. Sanje yarabatunguye. Ahantu hambere baje guhagarara niwe uhageze bwa kabiri. Bimeze bite? Akurikira ikipe, wari wenyine, akurikiye ikipe y'abantu bane bo muri Rajiputi. Mumwitambike sha, mukitambike, umwana arabadepansa ni Sanje. Sanje amaze iminsi mu mwitozo, baramwitambika, baramwitambika, asigara inyuma, arabakurikira, ni uwa kabiri katurore. Ibintu tutakekaga, Sanje uyu mwanya ntago awumerita, ariho ntabwo tubimuziho. Habuze gato ngo bamute ku musozi, urahagarara. Ibigoryi biri kumwitambika, bitera imibare, abatera imibare ni umurara we, aba arimo n'ak'imihanda, abatera imibare avayo, ni umurara we n'imihanda ibirimo katurore. Abatera imibare kumwitambika, batera imibare, azamuka inzira ya bugufi, ni mubi cyane, intore yishe. Yishakira inzira cyane ko akunda no kunywa intore. Leta baserekisiyone abacaho katurore. Umwana arabadepansa, yabadepanshije, asigarana n'uyu kumutera. Buretse wenda nakurwaye. Baparika nabi bombi, we na Shinkari baparika nabi, baparitse nabi. Aramanuka aha, uyavayo kigoryi. Kansubire muri turu di y'Ubuhinde. Ntaho ujya, ntaho ujya, amufitiye n'inzika. अब तक तो रतन के वादे ने मुझे रोका हुआ था। Nasezeranije Ratani ko nazamuhorera, ariko ntabwo nakubabarira. Punch, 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 nta bandiri babarira. तेरी वजह से मेरा भाई इस रेस में नहीं है। Kubera weho, umuvandimwe wanjye ntabwo ari mu irushanwa, kandi arabizi umuvandimwe we akunda irushanwa. Reka nze ngukubite ugire ngo uri ingoma y'Abaporoso. तू ये रेस कैसे पूरी करता है? अबे जा। Reka nze ndebe ukuntu burangize rino rushanwa। देखता हूँ तू मुझे कैसे रोकता है। Yeah! Ntambara dore ngo barabacaho. Bano bahugiye mu kurwana, ngo umwe ari guhorera undi, kandi bari aba mbere bari butsinde, ariko bagiye mu byo guhora iby'inzika. Abasore bagiyeho baraniga katurori. Dore ibindi bigo ngo biraza bikabadepansa, bari babyanikiye। तूने मेरे भाई को मारा था। Wakubise umuvandimwe wanjye, punch! ये रतन का जवाब। Kigoryi we, nishyurire Ratani mare tubanze dutabara umuvandimwe. Bakora mu makipe, baza gutabara, fata umusore, baramuteranira, baramuteranira। मुझे रेस तक पहुंचने नहीं देगा तू, हाँ? Harya ngo ntabwo uri butume ndangiza irushanwa? Punch! Oh God, ये Urabizi निकल गए। Baransize। Shekhar, तू जा। Shenkari, wegenda ukomeze irushanwa uba uwa mbere, dusigare dukubita ikigoryi n'ubundi biyitirirwa ikipe y'ikigo. Hano basigarana uyu mu ntoryi ni umurara. Shenkari afata igare, arakora, acaho. Umusore asigaye mu mirwano. Ewana, nanjye ndagiye, ndabona bankubise habi. Shenkari yerekeje hasi, kanjye mu irushanwa. Punch, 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 kanjye mu irushanwa. Arashaka Shinkari. Shinkari ariko niwe yatangiye irushanwa. Katurebe bimeze bite. Amarushanwa arakomeje. Mwana vayo, asigaye afite igihaha, mwana asigaye afite igihaha. Dore umwana, dore ipfundika vayo. Katurare bimeze bite. Atangira kudepansa abantu nk'aho baparitse, agaruka kuri Shinkari. Wa kigoryi we, icya mbere aragisiga cyo muri Rajiputi. Ndaje ngo usange aho. Jya, uranyubikiriye. Tugaruke muri stade, barategereje. Iyo mugeze muri stage, muri stade muvuye mu misozi, mwongera kuzenguruka amaturu nk'atanu muri stade. Ese byifashe bite? Bano nta makuru bafite. Nk'uko tubibona, abanyamagare baragarutse. Abayoboye ni Lawrence School. Barafana abakurikiye. Katurore, ku mwanya wa munani hari inde? Ku mwanya wa munani turabona hari Shinkari Mariwotara. Uwo mwana turamufana. Katurore gegege, petit frère ari he? Petit frère ari aradusebeje, asebeje famille. Ku mwanya wa 11 hari Model School. Yewana, papa arumirwa. Ariko uwo mwana ni umwe wanjye cyangwa banguraniye? Papa ntabwo abyumva ukuntu umwana we yaba ari ku mwanya wa 11. Ubundi ahita avunika irushanwa rigitangira, akabeshya ko bamuroze kubera urwango bamufitiye, bamuziza impano. Katurore, ewana, intambara iranatangira hagati y'abafana, abafana bisize amarangi. Katurore, bagaruka muri stade. Xavier School niyoboye, yinjiye bwa mbere muri stade. St Lawrence ni iya kabiri. Katurore, St Andrews, St Andre niyo ikurikiye. Bimeze bite? Abafana bisize amarangi, bimeze bite? Akavuye muri stade. Shenkari Marihotara nawe arahageze. Uwo turamwemera, uwo ni byose, baramuzi, ni Shenkari. Shenkari, ndanagukunda umwana wanjye. Ndabizi ntabwo yaba uwa mbere, n'ubundi aba ari aho yasamye. Bimeze bite? Yehe! Mwana bicara muri stade barumirwa. He! Katurore, Shinkari kora akazi kose. Shinkari, Shinkari aradepansa, Shinkari aradepansa. Mwana nawe afatira, mwana yabatunguye, bumiwe wo muri Model School. Fatira, arakurikira. Sanjay Sharma yafatiye. Papa yumiwe, ari kubona bamuguraniye uriya mwana ntabwo ari uwanjye. Yanjye. Papa yumiwe. Shenkara abadepansa nk'aho baparitse. Shenkara abadepansa katurare, bimeze bite? Shenkari Malhotra yageze kuri round ya kabiri isigaye. Sanjay nawe ari kudepansa bitikoraho. Nyagasani, uriya mwana ni umwe wanjye, uriya ni wa mwana w'ikigoryi ze. Yumiwe, bamwe barasigara. Ageze aho hagenda intwarane, intwari zananiwe. 7 n'umunani bafatiyeho. Ibi ntibisanzwe. Abana wagira ngo baranyonga, nta gihe bafite, banywa esanse, cyangwa abana bafite amagare wagira ngo banywa esanse. Shenkari Malhotra muri kano kanya ni uwa mbere. Umukurikiye ninde? Katurore, bimeze bite? Sanjay Sharma ari ku mwanya wa kabiri. Katurori, umwana tutakekaga ko n'uyu mwanya wa kabiri yawugeraho, niwe umukurikiye, niwe uri hafi. Bimeze bite? Shenkari Kasikos yakarashika imufana. Mwana yaje, dore iminyongere satira kwa Kasikos. Hey! Yaje ari gusatira Shenkari Malhotra uri kogeza na akisere ruba ni rugangura ni igiki sinzi. Yasatiriye, hasigaye round ya nyuma. Katurore, shyiramo vitesse, igenda nka vewe itari amagare, ntabwo aba yikoraho. Shyiramo vitesse, aramudepansa. Baramusize, baramusize mwana, ariko yafatiyeho, ntabwo arayamanika, yafatiyeho. Katurore depansa, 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 yafatiyeho mwana. Katurore, mwana yaje, mwana wanjye. Papa atangiye gufana. Ubundi yamucaga amazi, papa yamucaga amazi, kora akazi kose kose. Mwana yaje, katurore ataramutambuka gitangira kumwitambika, atarakinyuraho cya Shenkari kiramwitambika. Gifite tekinike yo kwitambika abantu. Shankari rata, ndanagukunda. Bakunda umuntu uri hit, twarabamenye. Ndanagukunda, kiramwitambika. Mwana nawe ashyiramo iz'amazi, mwana ashyiramo vitesse z'amazi. Katurore, katurore, ninde uba uwa mbere? Shankari ari imbere, umwana ari inyuma yakurikiye. Mwana wanjye, papa yatangiye gufana. Ubundi papa uyu mwana ntabwo amwemera, akora akazi kose. Shankari ashyiramo indi vitesse, aramudepansa indi vitesse, akazi kose. Sanju harabura gato, katurore harabura amasegonda. Shankari uko yagatwaye, katurore mwana vayo, depansa bucece mu gace, bucece mu gace, aba mbere. Bitarabaye muzehe, byaranamurenze. Nyagasani we, byaramurenze muzehe. Umwana bafataga nk'ikigoryi kiri aho yakoze amateka, yakoze amateka. Mukuru we byaramurenze, aranarira. Kirumuna cyacaga amazi, bavuga ati kiraho kirasamye, cyabaye icya mbere. Iyo yaparitse atyo babararamani, tugende tumugurire byeri, buriya ni icyaka, niyangwa hagasi y'icyaka. Abo ni abasinzi bagenzi be. Byaramurenze wa nano nkeneye byeri tu. Papa yararebye biranamurenga, papa yararebye ibyishimo biramurenga, aranumirwa. Umwana aramutunguye. Hano baje mu bafana, dore ishyari dodododo, dupfe kumuha amashyi, dupfe kumuha amashyi. Umwana yazamutse kuri stage wantu. Ubundi ngewe uri kumva ni ndi byose, niko banyita. Bakwita nde? Ni byose. Bakwita nde? Bakwita nde? Mbabwire mbega muzehe byaramurenze. Ni byose, muri byose musa yewe ga byarabarenze muzehe. मान गया। Ubu noneho ndabyemeye uyu munsi. पिता वही से Koko utsinda irushanwa aba ari indwanyi, aba yabikoreye. Umwana yabaye uwa mbere, ndi byasi. Barumiwe, ka Adeline nako karumiwe. Twasize umwana atwaye irushanwa, ndetse nanone kano karangira mbaha utundi tw'ubwenge. Rega nta bidasanzwe, njye mbaha ibintu by'ubwenge. Imana ibamugisha, ndabakunda cyane. Ciao ciao, bye. Bakitaga George Tawohi Skandari, yari Rocky nk'ibisanzwe kirabiranya. Imana ibaha.